Ntirebe utuntu Nuko rero, twe madamu. dutura nigira ubwenge Buriya jya undeba. nzakugusura. Rego ujye umenya ko nshaje. Ubundi ntabwo ubona ibisore n'ibikobwa byavuyemo babyaje abana benshi we, wagira ngo nawe mfite ifamu ugiye kubashyiramo, urakabya we. Icyo rwose. Iwawe nta cyabuze, tugende n'umunyu ndawukugurira uwuzane, aho kugira ngo uzakubitwe n'umugore. Sinumva ngo ufite n'abahungu. Abakubeshya mbawitonze, mbanze mbabwire. Ubundi imibare uzayimenya. Ariko se waretse, ntabwo ari njyewe uriho urakina. Urutwe rwawe. Ese ushaka kunyubaka kandi ari Reba, njyewe? reba, reba, genda gake. Mva mu nzira. Genda gake, nkwereke neza ubu nteba. Nese kuri murabyo, wowe uri kuranyiba we. Ntakubita nteba. Asesheri kuri muranyiba waretse Ntakugarama. kumwicira neza. Ngarama urayizi, ntakugarama ngaho. Njyewe ugiye gukina. Kangaho abakobwa bambaye Ntawe ubusa. uri. Bafata abakobwa bambaye ubusa. Nabafasha. Ngaho, yego, aka ni gatatu, gatatu kaba tandatu, gatatu barindwi, umunani. Ese wakinyereza ukareka kubita hasi? Ntabwo uri ko nakuri kubitakaza. Eh, twagiye. Sheri, kandi nawe usigaye urwaza mu mutwe pe. Batatu, batandatu, barindwi, umunani, bafata batatu, barindwi, b'icyenda. Nakuriye. Bafata mu gico. Dutangire mu dushyeshye, nagutsinze. Bafata mu gico. Nyine dutangire mu dushyeshye, nagutsinze. Kubivanze. Nabivanga se? Sinagutsinze, tugiye gutangira dukina icyo arya mu dushyashye. Reka ngucire agacurane. Ucira. Reka ngucire agacurane. Uyu Gacurane. muvuno witwa nteba. Neba. Eh, reka ngucire Bwana agacurane. hari ibineba. Twagiye, tondeka. Twagiye. Twatondetse. Eh, kiragira vuba vuba, dutondeke. Wowe uri gutondeka byinshi ugatuma bitagira. Aha, nuko rero madamu. Karame, mugabo mwiza. Buriya jya undeba, sinzi impamvu nkwigisha imibare ntuyumve. Ibi ngibi ni iki gisoro cya Rwanyonga cya Rwabugiri. Ibyo bya Rwabugiri se? Dore nakubwiye ngo fata ibi. Gende nyine kamwe kamwe nyine aho bugira bundi nongere. Kubita urusoro sha. Ikibazo wowe uhita umvangira, ngareba nk'ibintu byose rero nabivangavanze kandi twari twabitonze neza. Oya. Ari ukukina n'abandi. Ntabwo ari uko babivuga, nibyo bita gukangira. Cyambona wa muturanyi wacu iyo yaje mubitaye mubikina neza, nawe ngiye kubera iki uko ngo ko tubikina neza. Nyine wewe ntabwo urwo rwego do, ntabwo uru rwego urarugeraho. Ese ko ushaka kunyica? Nyine ibi ngibi uvuze wewe ubyita gukangira. Babyita gukangira nyine, ariko ntimukakine. Ntugakangira, hari ukuntu batwara urusoro hano. Reba hano, reba hano, jya ureba. Ndi Gira kureba. mugore mwiza, mugore mwiza. Ndi Mugore kureba. mugore mwiza. Karame, mugabo mwiza. Yego, reka nkwereke. Dore ukuntu batwara hano urusoro ahangaha, wabonye? Reba, reba. Okay, nanjye reka mbikore, n'ubundi watsinze bagira ngo Buretse ariko. Uri kunyiba, ntabwo mbyemera. Reba ukuntu uri kunyiba, kandi rero nkubwiye ngo dusubiremo ukabyanga. Ngafata batanu. Nzabibwira wa mukobwa wacu. Ngafata usigaye batandatu. wanga kubyumva. Bafata barindwi. Naza ajya tugacana. kugura ikigage, ntabwo ndi bumubwire yakigura uno munsi, ntabwo kugura ikigage n'ubundi nawe uba uri kunyiba, ntabwo mbyemera. Yego. Ubwo bishatse kuvuga ko Nta kigage uraba. Ah, se ubundi mbese mbona imibare wayibonye? Nta nubwo mutekera, izo ni injugu uri kuntera, ntabwo bikunda da. Dore ngo imibare irakuryohana. Imibare ntisobanyigisha, imibare sinayimenya. Abo ni bangahe? Abo ni bangahe? 7, 8, 9, 10, 12. Bagateba bangahe? 42. Bakagarama gute se? Gutya bagaramye, ese ntabwo ubona ukuntu bagaramye? Ahubwo wowe kutunuza twari twanashize, kuri mwanya wanjye twanashize. Ntabwo ari utuntuze, izi ni insoro. Nyine utundi kutwita utunuzi, nigira ubwenge nzatwita urusoro. Rego ujye umenya ko nshaje. Yego. Ubundi ntabwo ubona ibisore n'ibikobwa byamvuyemo bambyaje abana benshi we, wagira ngo nawe mfite ifamu ugiye kubashyiramo, urakabya we. Icyo rwose, ubundi rero madamu. Karame, mugabo mwiza. Ubundi imibare yakundaga kunjyohera, fata babiri, batatu, ariko ubundi reka mbanze Mbaza, nta kibazo. Wa mukobwa wacu arihe? Umukobwa wacu ugiye kwa nyina wabo mu mujyi. Uravuga ngo Venansiyo se? Eh. Ariko ubona ari mbonye inyana ziri kwabira, ndavuga nti uwo mwana wacu ari hehe? Ubusaza. Komeza tugende. Ubusaza akiri kwahira, acyahira, ego. Ubu mujyana mujyanye ejo bundi, ntabwo nakweretse ifoto nigeze kumubona yabaye akaraya ahari, ariko naza njyewe uzamubarire, nzakwereka utwo nikorera. Ntabwo njyewe nakwishimira. Njyewe bazizane nkishimira kubona umwana wanjye nabyaye nkamutwita amezi 9 ngo yabaye indaya. Mva tuzaserera. Ahangaha ntabwo nahita nguteba madamu. Urandeba se nyine ngakomeza nyine komeza unyine. Naciye. Nga nyine komeza. Nuko uti ngo mu mujyi ngo kwa nyina wabo. Hajya si kwa Venansiya. Yego. Nese yazaza ryari. Ubuse nakubwiraga ngo uno munsi ntabwo mubwira ngo akugurira akagage kuko nari nzi ko yari buze. Mbona mama agenda amuga ati nakuze ni akagage kubera udukwiye kubaka nyweye cyane unesha. Yego. Ubwo twongere dutondeke. Sinagutsinze se? 2 kuri 2 kuri 0. Ntago njya nduhanye. Ntago njya nduhanye. Uno munsi sinjye nawe turicara tuganire dukinamo. Ariko ubundi mazi yo kwiteke. Buto budashira. Karame mazi mavuta we. Sinzi ukuntu Imana yagize gukira kunyereka. Buriya hari umukobwa twakundanaga. Kanyabikari. Mwitwa Kanyabikari. Ndakizi kiriya gikobwa ukuntu ari kibise buriya wari wagikunze umugabo wanjye. Nawe ntabwo warebaga kiriya ni ikintu wari gukunda. Kwa barabahaye wewe kwa barabafite inka we. Iwabo izi nzagwa nanyweye. Wari ukurikiye inka twebwe se wacu nazo twagiraga. Ariko ubundi wamfatishije iki? Wabonye ukuntu wajya kunyiryaho buri gihe. Asubire kankubwira iyo utanshaka naye kukubyara. Abo ugiye na kiriya gikobwa cyacu ukuntu ari cyiza. Mbabarira uno munsi nicyo uziye kukite uza kukitegereza. Ni cyiza koko. Mbabarira uze kukirebere ko kidasa nka kera. Sha nawe natigire nyine indaya azabona umugabo mwiza umukunda ko se. None ubwo ntamfashije yuko uri indaya. Iyo akimumfatisha. Natige mubwiye natigire indaya ya mugabo. Muzereka mbura mubwire. Ntugatume nkusuzugura kandi bisiko ngukunda. Ariko ikintu mbona ntazagusazana. Biri utazansazana ndi uwawe wumva utuje. Ahubwo suduka ko tubaye ducyatugiye. Uzi no kuvuga ngo turiya tuboro dukirisha tuno ngo utagira mbwe ngo nudukira n'udusoro tutwari twinshi tugiye hano naturimo na hano ntabwo tuzi. Ambo ndabona amakosa ari njye nyafite. Wowe none se wowe wabyishe se? Ajye ufite imyaka. Wa mugabo wanjye bazi imyaka. Mfite imyaka 42. Nakubajije ngo umukobwa wawe imfura yacu mukamisha ari he? Nakubwiye ko yagiye kwa nyina wabo ariko uno munsi ari buze. Ahubwo se ubundi wowe usibye kukwigisha iyi mibare ariko business ntago kandi imibare ubona ko ndikwisha se ndari kumamagara. Ma mwana yanjye ni wa mukobwa wawe. Mwana ntabwo ari umuhaguruka sheri. Umva ngo sheri wumva ibintu yayazanye ibyo bintu usabikuye iwawe ubikuye kwa nyoko wawe. Ese pa mama shingi soro ntabwo yaragukumbuye niko yahoze ambwira. Bite pa wijagariza umugabo reka twicire ibyo turi gusubiraho. Ese muranyirukanye muragira ngo njye he? Nawe udashaka kumusuhuza uzimereza ubushobozi bw'umukobwa wawe. Urebe na bwa bwiza nahoze nkubwira ko sinakubwiye ko asigaye andusha ubwiza. Uyu niwe mukamisha? Niwe mukamisha wa mukobwa wawe. Ese pa ntabwo nzi. Ntabwo nzi ibintu byahinduye. Ngo uyu ninde? Mukamisha umukobwa wawe. Sinari nakubwiye ngo uze kureba bwa bwiza nawe mfite. Se ko numva uri kuvuga mukamisha umukobwa wawe wongera nkumva. Nuko munyiba ntabwo nzi ntabwo wambyaye ntabwo. Umukobwa wacu twese mugabo mwiza. Se nakubona ko dusa. Umukobwa wacu ngo uyu niwe mukobwa wacu. Zana wa Va mu nzira mbanze ngutsinde. Iyo ubonye nagiye kugutsinda buri gihe utunuka ngo ndi ikikubara. Nese muri mu kibundi. Mama nuko nguko kameze. Buri impamvu yakurakariye ngo utakuzaniye akagage. Nube wibashe icyo kumuzanira ikigage. Navuze ngo amazi iminsi agiye kunywa akabura Donasi. Nasigaye mwanyimye amafaranga urabona agiye. Nagufuye mu mujyi. Nese mwana we kugihagaze. Wakicaye hano ngaho tukaba tuganira nacyo. Aha, ndicara aha ngaha hasi. Icara aha ngaha cyangwa winjire ujye kuzana aka gatebe k'akandi gatoya. Gafite agasonga bugari. Nase ntabwo uri butemuke kumuza hano. Ubundi wowe ntacyo ngutwaye, ubundi nyoko ni ukoshya. Ntabwo twamurerana. Ntabwo twese twigaramutse ejo bundi. Ikigaragara cyo ntabwo abana mbyara ntabwo bameze gutya. Ni uwacu twese wese namukuye iwacu. Ntabwo wanze y'indumu. Ziba. Ubwo yagucaga inyuma da. Nakubwiye ngo ziba. Ntabwo mbyara abana bameze gutya. Nese irayinda umbwira ngo zibe. Hari umwana nigeze mvana iwacu. Umwana naje hano wamunereye hano wamvanye iwacu wambanye nkuze. Umwana namubyara hano iwawe. Umva rero bazizane. Mugore wanjye nkunda. Nenda gukunda cyane. Mu bana mbyara. Ase umwana araje ntansuhuje ahubwo ngo araje. Ngo amadarubindi, ngo amadarubindi. Nyine reka nkubaze. Ese sovuga nyigushiriza cyane. Ayi. Sireba ukuntu nyoka so Abamerika kubera wowe. Iswa nta kwanga kwita nabi mvuye uruhe. Mvuye uruhe cyaze bari babizi ko uzapfa ubwo ngubwo. Rwishumwa nimba umwana yananiranye ni ngombwa ngo ubizize. Ariko baziza. Karabe mugabo mwiza. Ubu ngubu uru ni urugero reba. Wa muhungu. Njyewe dukundana nambaraga gute sirindi sibwo bwiza nindi kukubwira nawe. Ceceka. Wa muhungu wo Magatara. Uratubwira ati wa mukobwa wanyu uherutse muri ya mashuri. Mwe maze kurangiza cya cyiciro. Ndabyumva. Cyo kindi cyo. Twe twaramubwiye wa mwana wacu ngo arayoza Kigali. None ndebereye imyambaro, ndebereze imyambaro. Asisaje mu cyaro azisura nese zakomeza wambare tuno twe. Oya. Ubu kwa sesi. Yego. Muraho. Ese mwana wawe wayo. Yego kutoka shitani. Ikiseni kichichi. Mwana wawe iki ni igice. Fata nkaho utageze hano. Fata nkaho utageze hano. Uri umugabo wanjye ngo ni sheri. Ye? Ndebera nawe, ndebera abakwe batuzane. Udebere. Ujye undebere. Ishyano ricitse umuriro. Ibyo ni ibicyo wambaye mwahaye ikigofero wagira ngo uri umusazi. Nabibitse. Ariko se. Uyu niba n'izambobo zo mu muhanda. Abakwamfuye uruhe? Yego. Ese mfuye urura? Yego. Makuru. Amakuru ni meza. Amahoro y'Imana abana nawe. Reka kungundira nsuze n'umugore wawe. Muraho neza. Raho. Ibyo ni kugenza. Saba babaransuhuza ra. Abangaba nawe ndebera reba ndebera ngo umukwe batuzane. Byose byo ni byose nibyo mwavanye i Kigali. Ibi nibyo mwavanye i Kigali. Urabitubwira ngo uyu mukwe n'uyu naho bataniye. Umuntu arahinga njye ntabwo umwana wanjye nzamushingira nk'uko nashatse. Umwana wanjye bagomba kubaho neza. Washatse nabi. Ntabwo ari nabi mugabo wanjye ndagukunda. Ariko none se ikibazo mufite ni iki? Utagira kunanira umwana ngo sheri. Sheri ni ibiki? Nari kugira ngo tujye no kunywa kawa. Uyu mugore w'imbaho y'ikigali uyikuyemo. Burya harya muhungu tujye kwinywera kawa. Wewe ko tujye kwinywera kawa. Byibura wamvura n'umwaka mfite. Tugende katarashiraho. Mbese umwaka ni njye warubagendereye. Kandi urasanga twasibandeke ntubizi ko iyo habonetse akagwa aba ari nkako. Tugende. Mwe mwitonze mbabwira. Mubanze munkurire kino kigerageza hano mu kijyanye. Kandi nawe ugenda ubizi neza ko nta munyu uhari. Ubu ugiye kugenda unywa inzoga mana yanjye. Ariko ubundi madamu uri baziza. Kuzana umunyu nibyo byakunaniye ku buryo inshuti yangiza ziba nyamara ntiburye kugira ngo mu rugo iwawe nta cyabuze tugende n'umunyu ndawukugurira uwuzane yego kugira ngo uzakubitwe n'umugore sinumva ngo mufite abakubeshya bayitonze mbanze mbabwire iki kigeragezo cyo ko mukinsi giha nshaka gusigarana n'umwana wanjye ngasigara mubaza imbubo yayikwiye ubo zo mu mujyi cyakoze wa mbere umukwe kugira ngo ugiye kuzana ese uraza wanjye ariko ikiro cy'umunyu sheri w'imbobo ari kureba imisatsi ase niba bakubwiye kuri sheri w'imbobo hakorwa reka manze mubwire njyewe umunyu ndawugura sibyo uzana ikiro nawe wa ntagikira ibiro 2 sibyo nari nibwo nzaguha umukobwa wanjye umva uwo mukobwa umbwira ndagerekaho n'intoryi 3 maze mushyushyemo n'amashu amashu se simwayaguze ejo bundi sinabonye umugabo wawe yarayahekenye do ese ko hari igihe njye mbona munavoma nkagira ngo mugende wibura no kuduha agasururu naho mwamuvomera ari amashu tugende niyo mpamvu umunyu wanyu ushira tugende kunywa Rufendeke inshuti yanjye tugende nimba ari ukubyara nimba ari ukubyagiza ntabwo mbizi dore ubu ngubu cyaze reka nkubwire iyo uri kuvuga nabi umukobwa wawe ukamuvuga nabi ku musore nenda kuzamushingira namba nawe yagenzanira n'ikiro cy'umunyu nayo nkirambo barunzaniye itanavuga na yaje ivuye mu mujyi na nakagage yaguze nkakira n'icyo yaruzanye ko marega ndamukunda. Uramukunda? Nanjye nashatse poye mukuru. Nese reka mbwira imbobo ije hano, sibyo? Ivuye mu mujyi, ni biko mutubwiye ngo muri abanyamujyi. Ni imbobo ni izi gusokoza umusatsi, iba ya hajya birango babyita guki, ndibutse ukuntu bajya kubimbwira. Ngo ni rasta. Ngo ni umurasta. Rasita se ni igiki? Umurasta wese ni uza azanye nyirawo kw'igitenge n'agatambaro keza kukwideka. Ubona kano katarashaje. Nashaka ibitenge kugurira None se n'umugabo wawe se? Mwana we, nuko uvuze wowe na nyoko ngaruka n'abasanga muri uru rugo.